Kibazo mfite aho ubwo nuko iyo migabane yacu nabwo tuzu ubugishura kuboneka kobera yuko munatakiha korera Na abaturage bagaragaza impungenge ku mafaranga y'imigabane bafite muri banki y'abaturage ubu yaguzwe na societe Atrasmara kuva muri 2016 mbere kuva mu mwaka wa 1975 iyi banki yabarwaga nka koperative yo kubitsa no kugurizanya ariko ihinduka banki y'ubucuruzi muri 2004 hari amwe mu bari basanzwe bayibitsamo bagiye bacibwa amafaranga y'umugabane bisobanuye ko bahise bahinduka abanyamigabane mu gihe abandi banyamigabane bahabwa amafaranga y'ubwasisi buri mwaka azwi nka dividend ababitsa muri banki bavuga ko aya mafaranga ntayo babona hashiziye kinini ahubwo ubona konte buri gihe bagenda bakura amafaranga wenda ya service bagenda bakora ariko kugeza kuvuga ko umuntu ashobora kuba afite amafaranga bamuhayo ntayo zikaba bikorwa ntabizi cyangwa se bidakorwa icyangombwa nuko mu mpapuro do kenshi nk'iyo umuntu agomba kwandika kwaka historique ibyo bintu byakagombye kuba bigaragara hari amwe mu baturage batakira abanyamuryango bayo ariko bafitemo imigabane abakiriya abanyamuryango nabo bashimangira ko nta makuru ahagije ku bijyanye n'imigabane yabo cyangwa yewe na n'ubwasisi butangwa n'iki kigo gikora ubucuruzi bubyara inyungu ntabwo nibuka imigabane nari mfitemo ariko nzi ko nyifitemo kuko niho natangiraga mbitse Ikibazo mfite aho ubwo nuko iyo migabane yacu nabwo tuzu ubugishura kuboneka kobera yuko munatakihakorera hari igihe cyageze basohora imigabane ya buri muntu ariko dutegereza ko bashobora kuyiduha turakiza turaheba none tukibaza uko bizagenda bikatuyobera ahubwo ikibazo nuko mwatuvuganira iyo migabane yacu bakayidusubiza ndumva umukecuru afitemo imigabane 190 none ubu batubwira ko bazaduha amafaranga turategereza turaheba kugeza na nubu ahandi twagize tubaza kirega kuri banki yacire ya papireri ya maraba niho twabajije aratubarura migabane yacu barayandika dutegereza ko bazagira icyo batubwira turaheba kugeza no kuri isaha batubwiye imigabane ariko ntibatubwira amafaranga umuturage umwe n'ingewe nigeze kumva avuga ati imigabane yacu tuzayibona dute ko tutakibitsa muri papireri ababitsa muri banki y'abaturage bagiye basabwa kugana amashami yayo ngo bagire amakuru batanga ayibana na konti zabo ndetse n'imigabane bayifitemo kugeza ubu bakabaka 1600 nibo bagaragaje ayo makuru twashatse kumenya umubare w'amafaranga bazahabwa ndetse n'uko banki ihagaze maze ubuyobozi bukuru bwayo buhitamo kuduha ubutumwa bugufi bugira buti twebwe turi kimwe mu bigo biri ku rutonde rw'ibigo bifite abanyamigabane muri iki gihe turahuze cyane ntacyo twabasha kuvuga kugeza igihe tuzashyirira hagaragara ibipimo by'imikorere yacu ntibizarenza ukwezi kwa gatatu niko amategeko ajyanye n'abanyamigabane tugenderaho adusaba abasesengura ibirebana n'ubukungu bagagaza ko ibigo bikora ubucuruzi bikwiye guha abanyamuryango babyo ibyo bagenewe kuko ngo nabyo biba byungutse kabone n'iyo umunyamigabane yaba afitemo amafaranga make nk'uko bisobanurwa na seti kwizera iyo banki runaka ntiriyongira iyo mvuga izina yungutse buri mwaka banki nta raporo financiere urumva ya banki ivuga ngo mwaka washize banki yahombye mwese muyumva ama raporo ya mabanki banki zirunguka kandi banki iyo yungutse birumvikana buri banki igira board ihagarariye iki babanyamigabane bose mwavuze nabo n'abaturage bato n'abandi bose bareba iyo migabane bakagabanya dividend cyangwa se inyungu bitewe na buri wese yafitemo niba mwe abantu baragize inyungu za amamiliyari n'amamiliyari birumvikana ko inyungu yabo ndi washyizeho make ibari ntoya ku buryo kwibonera ijisho biba bitoroshye ariko ibihari umuyobozi w'ishami rishinzwe ibigo by'imari bito n'ibiciriritse muri banki nkuru y'u Rwanda BPR kavugizo shyamba Kevin avuga ko abanyamigabane bafite uburenganzira bwo guhabwa ubwasisi bugenwa buri mwaka cyane cyane ku bigo bikora ubucuruzi gusa ngo ikigo kitabikora byaba ari imiyoborere mibi ariko iyo ukora uhomba yamari bwite nuko yamari washoye igenda imungwa n'ibihombo ubwo noneho imari bwite yawe kugeza igishoro kumanuka ikaba yagera kuri zero ikajya no munsi ya zero icyo gihe rero giye munsi ya zero cyangwa se igihe wahombye ntabwo wagabana cyo bita dividend ubwo ntabwo wayibona niyo mpamvu dushishikariza ibigo gukora nyine bakora byunguka gutanga inguzanyo zizwe neza kandi nziza kugira ngo zizagaruke noneho ikigo cyunguke banki y'abaturage imaze imyaka hafi 5 iguzwe n'abashoramari ba Atrasmara mu minsi ishize havuga ko ikigo gikomeye cy'ubucuruzi cyo muri Kenya aricyo Equity Group kigiye kujyana amasezerano na banki y'abaturage Atrasmara yo kugura imigabane y'amabanki yayo yo mu bihugu bine by'Afurika harimo n'u Rwanda gusa mu mpera z'umwaka ushize hatangajwe ko
ibiganiro byabaye bihagaze ariko bishobora kongera kubaho mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2020. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali.